kuri data dusangiye gucungurwa aha ni kuri Yasipi TV turabahamagarira kumva ubutumwa bwiza bwa buri munsi twise impamba y'umunsi kandi ujye utangira umunsi wawe wawuteguye wawuhariye Imana uyu munsi turasoma igitabo cyo kuva igice cya 21 ngo andi mategeko y'Imana ejo mu gice cya 20 twasomye amategeko 10 y'Imana ibi tugiye gusoma ngira ngo nabyita nk'amabwiriza ariko Bibiliya yabyise amategeko y'Imana ni ibindi abantu bakwiye kugenderaho kwitwararika kwirinda ndetse ugize icyarengaho agahabwa n'ibihano hagati muri society reka turebe umurongo wa mbere kugera ku wa kane uravuga ngo aya mategeko niyo uzashyira imbere yabo nugura umugurano w'umuheburayo agukorere imyaka 6 ku wa 7 azagende abe umudendezo atagize icyo yicunguje niba yaraje wenyine agende wenyine niba yarazanye n'umugore we ajyane nawe kandi shebuja namushyingira umugore bakabyarana abahungu cyangwa abakobwa uwo mugore n'abana be bazaba bashebuja uwo ariko uwo mugabo agende wenyine baravuga ku mugurano ariko umugurano w'umuheburayo ni ukuvuga aya n'amategeko yahabwaga Abisirayeli noneho baravuga mugenzi wawe nugira impamvu zituma ugura mugenzi wawe mwene wanyu muhuje ubwoko ngo noneho batanga amategeko naza azanye umugore we uwo mugore ni uwe ariko naza akamushyingirwa na shebuja icyo gihe najya kugenda uwo mugore azasigara kwa shebuja ntabwo azamujyana umurongo wa 8 ngo niba atanejeje shebuja wagambiriye kumurongora yemere ko acungurwa ntiyemererwe kumugurisha abanyamahanga kuko yamuviriye mu isezerano aha naho umugurano w'umukobwa ashyingirwa kuri shebuja nabyo babivuga nubwo ari umugurano Imana yita ku buzima bwacu abo turi bo bose n'umukozi wo mu rugo n'ukora isuku ahantu runaka ntabwo yita ku muyobozi w'ikigo ukomeye ngo birangirira irareba umuyobozi w'ikigo mu rwego rwe irebe n'umufasha gusukura ameza yicaraho irebe n'umutunganyiriza computer akoresha umuntu wese ku giti cy'Imana yavuzeho irimo kuvuga no kubagabanya kavuga ngo nashyingirwa shebuja bizagende bityo na bityo reka turebe 12 na 13 haravuga ngo gukubisa umuntu agapfa ntakabure kwicwa kandi umuntu natubikira undi Imana igatuma amugwa mu maboko nzagutegekera aho azahungira umuntu natera mugenzi wabyitumye ngo amwicishe uburiganya amukure mu gicaniro cyanjye aho umuntu niyica mugenzi we ariko atabigambiriye Imana ngo izamutegekera aho azahungira kera Kristo atarapfa abantu bari batarabona uburyo bwo kwihana uyu munsi ntidutegekerwaho duhungira ahandi tujya muri Kristo tukihana tukababarirwa Imana ishimwe rero ndabakangurira kuba abakristo kwakira Kristo akaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe umurongo wa 28 uravuga ngo inka niyica umugabo cyangwa umugore agapfa iyo nka ntikabure kwicishwa amabuye kandi ntikaribwe ariko nyirayo ntazagibweho n'urubanza ariko niba iyo nka yari isanzwe yica bakaba barabibwiye nyirayo ntiyirinde ikica umugabo cyangwa umugore agapfa iyo nka yicishwa amabuye nyirayo nawe bamwica uyu munsi abantu baratunga imbwa mu maguru bakababwira ngo izo mbwa zikingirwe injangwe zikingirwe ntibabyumve ariko do Bibiliya ibivuzeho ngo umuntu natunga inka ikica mugenzi we nyirayo atarabizi ko iyo nka yica iyo nk'izaba ari ihanwa nyirayo bumwe ariko niba yicaga nyirayo akaba abizi sibyo aya niyo mpamvu nahise nk'amabwiriza ni amategeko ubundi umuntu atakabaye yitaho ariko Imana yibutse ko no hagati muri society aho abantu babana bashobora gukosanyiriza bakayoberwa icyo bashingiraho bikosora rero twumvira ubuyobozi twumvira amategeko y'Imana twite kuri Bibiliya twite ku ijambo ry'Imana Imana ashaka ko twikosora kugeza no mu buriri aho turara kugeza no mu gikoni dutetse kugeza no mu kazi dukora niba duhura n'abantu benshi cyangwa bake kugeza no mu biro byawe aho wibwira hose muri iherereye siho Imana irakureba Imana ishimwe rero turagushimye data wewe wari mu ijuru n'isi wowe utuzirikana ukadutegeka ko tubaho ubuzima bwacu bwose uri inshuti yacu uri umubyeyi uri Imana yacu ishyirwe hejuru uyu munsi Imana nkuragije ubugingo bw'abanteze amatwi nanjye ubwanjye iri jambo rinkizanye nabo ushyirwe hejuru iteka ryose ni mu izina rya Yesu nsabye twizeye.